Mwiriwe mumeze mute. Wanyita Niki. Kuri iyi channel nyine ya APA TV show, niho tugiye kujya tuganirira ibijyanye n'ibintu bitandukanye bigezweho, amakuru agezweho n'ibindi bitandukanye, cyane cyane iby'ikoranabuhanga. Mwihangane kuko ntitwakoresheje tekinoloji ihambaye, ariko burya icy'ingenzi ni ugukora, umuntu agakora kandi akareba ko ejo ibintu byazavamo bikamera neza. Ni nayo mpamvu nyine ngusaba ubufasha, wowe ureba iyi video ntiwibagirwe gukanda subscribe, ukande like, utere comment, tubwire ni iyihe video ushaka ko ubutaha twagukorera, ni iyihe tekinoloji wumva ushaka kumenya, ni iki gitandukanye ushaka kumenya, ndetse ube wakanda na share kugira ngo n'inshuti zawe zige umenye bushyashya tuba twagiye dusangira. Uyu munsi tugiye kuvuga ku bijyanye na ikoranabuhanga nk'uko mubireba hano muri screen. Uyu munsi tugiye kureba urubuga wakuraho porogaramu zo gukoresha muri telefone cyangwa muri mudasobwa. Nk'uko tubizi, muri mudasobwa zacu dukenera gukoreshamo amaporogaramu atandukanye, ndetse no muri telefone smartphone tugakenera gukoresha porogaramu zitandukanye. Kuba ahangaha ndanye runo rubuga ntabwo ari uko mubibeye ko hariho Play Store, hariho za App Store ku bakoresha ama iPhone, ndetse n'izindi mbuga nyinshi ziriho zikoresha application. Ahubwo mbazaniye urunguru kubera ko ari urubuga rwizewe kandi ushobora kubibonera hamwe byose, ukabona application zijya kuri telefone Android, ukabona na application zijya kuri mudasobwa. Dutangiye rero ndashaka kubabwira ko hano uru rubuga rushyiraho application nyinshi zitandukanye. Bimwe bajya bibaza ngo ni gute wakoresha WhatsApp kuri mudasobwa, turaza kubisangamo. Bamwe bajya kugura ama application mu cyber cafe, bibaho kuko hari igihe ufata telefone, ufata mudasobwa ugasanga wenda nta application zihari cyangwa se software, ukaba wajya kuzisaba kuri cyber cyangwa se ku bantu bakoresha ikoranabuhanga ryisumbuye. Ahangaha rero kuri runo rubuga ubusanga izo application zose zihari, ndetse ntekereza ko n'abariya mujye kuzigurira baba bazikuye kuri izi mbuga, kimwe n'urunguru tugiye kuganiraho. Urubuga rero nta rundi, murabireba hano, ni rwitwa uptodown.com. Wandika /uptodown.com bifatanye nk'uko mubibona muri kano highlight k'ubururu, ndetse ko rugaragaraho andi ma application, amaporogaramu atandukanye. Murareba hano hagana hejuru hari ama application ajyanye na audio, bwabamo virtual DJ, habamo ibintu ama application akina indirimbo, editinga. Agakurikiraho kabiri hari ama application ajyanye na business, application zo muri business turabizi dukenera bamwe muri comptabilité. Hari application ajyanye na comptabilité, hari ama application ajyanye no gukora business card, hari ama application ajyanye no gukora attendance list, gukora budget, gukora n'ibindi bitandukanye biba muri business. Harimo n'ama application nanone aba kuri desktop, usanga ama software atandukanye dushyira ku ma desktop ashobora gukora ibintu bitandukanye. Hari ama application ajyanye na development nyine, ubwo ni uburyo bwo gutera imbere. Ubwo nyine ni ama application agezweho bagenda banyine bayagroupinga bagendeye kuri ikintu kigezweho. Application igezweho ni iyihe, ese ikigezweho ni ikihe nyine, niyo mpamvu usanga hano babyise ngo application ajyanye na development. Nanone ama application ajyanye na education. Education ni uburezi. Harimo application zimwe zigisha calculation z'imibare, ama application yigisha indimi, dictionary, ama application y'ibintu bitandukanye bijyo mu burezi. Ahakurikiye tuza gusangamo ama software ajyanye na games y'imikino. Tuzi ko tujya tugira games zitandukanye, nitugera muri detail muraza kubibona. Hari ama application ajyanye na internet, turaza kubona ama application ajyanye nuko dushobora kumenya wifi. Ese wifi twegereye ni iyihe, gusakinga wifi, kubona code ya wifi kwegereye mu gihe utazi password, gutyo. Ama application nyine ari personal n'ibindi byinshi bitandukanye nk'uko tugiye kujya muri pratique, noneho tukajya twareba buri kimwe ku kindi.
nk'uko mubizi rero iyo tugiye kudownloadinga ama application tunyura kuri browsers zitandukanye, niyo mpamvu ngiye mubonye nkoresheje Chrome, wandikamo www.uptodown.com, noneho ukaza kuba wakinjira ku rubuga. Iyo ugezeho rero ukora hano kuri utu tudomo dutatu, urabona ushobora gukora sign up cyangwa ugakora login, ariko ngiye icyo nibandaho ndashaka kugira ngo tujye muri application detail z'uko uru rubuga rukora. Urabona hano dutangiriye ku ma application akoreshwa kuri Windows. Ngo Windows nimwe turabusangamo ama laptop, ama desktops, nyine ano ma application dushyira kuri computer. Nkuko twagiye tubibona, reka ubwo nyine duhereye kuri Windows, duhereye ajya ku mashini, kuko akenshi nibwo bigora kubona application dushyira ku mashini, cyane cyane bikadusaba ko twajya no kuzigura, ariko burya igisubizo tuba tugisize kuri ya mashini yacu kuko tuba dufite internet, cyangwa se igisubizo tugisize kuri telefone zacu, bikanongera bikanadutwara amafaranga. Ubwo ndahera kuri izi zijyanye na audio. Application zijyanye na audio nkuko twari twabivuze mbere, urabona harimo Virtual DJ, ndi kubasha kubona Audacity, record and edit video, ine gufasha ku recordinga no editinga ama video nayo ngiye. Ukaza kubonamo iTunes, igufasha kuba wakoresha ama audio kuri iPod n'andi ma application menshi atandukanye nkuko mubona ngenda bigaragaza, ashobora gukina audio mu buryo bwinshi butandukanye. Tuza gukurikira ama application ajyanye na business. Muri business, niba ufite business, hari ama software menshi ukenera ashobora kuba yagufasha mu kuba wenda wakora business yawe neza. Mpereye kuri aya, murabona hari ama application agufasha gukora business accounting. Iyo ufite aka business uba ukeneye gukora comptabilité kugira ngo ucunge umutungo wawe, ukoresha application ngiyi yitwa Gunu Cash, cyangwa se ushobora gukoresha iyi ngiyi yitwa Contasol ushaka gukora management, kujya ukontorora ese ibintu byawe bigenda ute gutyo. PDF Compressor, aka ni aka application nako kaguhuriza amadokima menshi atandukanye, urumva nyine nako kajyanye na business kuko kagufasha guhuza amadokima menshi atandukanye ku buryo uyabika ahantu hamwe nyine hizewe, ntacyo biba bitwaye. Management Desktop Edition n'andi menshi, kuko wenda nitubona uburyo tuzajya dufata application imwe mu zikunzwe gukoreshwa cyane, noneho tuze kuyivugaho mu buryo bwihariye. Tugeze ku ma application ajyanye na education, ama application ashaka gukoreshwa mu burezi. Harimo ama application cyane cyane yibanda kuri tuno tuntu abana baba bakeneye. Urabona hano nka typing master, niho twigira gutayipinga, ukamenya gutayipinga nyine n'ibindi bitandukanye. Harimo za calculator, harimo Google Downloader igufasha kubona amadokima. Mbese nyine nujyaho uraza kwishimira ama application atandukanye, nugira amahirwe yo kubona iyi video uraza kwishimira ama porogaramu menshi atandukanye ari buze kugufasha mu buryo runaka cyangwa ubundi. Reka nihute njye kuri personal. Ama application ajyanye na personal, ubwo ni kwa kundi ushobora gushyiraho utuntu twawe, ugashyiramo alarm, ukapanga porogaramu yawe, ugakora agenda. Muri hari ama porogaramu agufasha gukora agenda, agashobora kugufasha gukora database, ashobora kugufasha kubika amakuru yawe ari personal nyine nkuko twagiye tubibona. Bitandukanye nuko hari andi ma application n'ubundi agufasha kubika data z'abantu benshi, ariko aha ngaha bakwereka ama application ashobora kugufasha mu buryo buri personal nyine ku giti cyawe. Ntanagenda ntavuze kuri application ijyanye n'ama video, kuko muri iyi minsi ubusanga video abantu benshi nyine bakunda editinga ama video n'ibiki, nyine bashaka kugendana n'ibintu bigezweho kandi ni nabyo, reka tujye dusirimuka. Hano rero muri video tuzi application hano mubona hano, iyi ngiye yitwa Format Factory. Ni application yamenyekanye cyane bitewe nuko
ari application umuntu wese akoresha, kwa kundi mujya kugura filime kwa DJ agasabwa kuzihindura kugira ngo zijye kuri memory card zibashe kugaragara. Nyine byose bikorerwa muri iyi yitwa Format Factory. Ushaka gufata hano multimedia player, iyi ni nayo na application igufasha guplayinga amavideo mu buryo buri clear. Muraza kubona Virtual VRC nayo ni musanzwe muyizi, ndakeka nta abantu benshi VRC barayizi kuko abenshi niyo dukoresha kugira ngo tubashe kuba twakina amavideo neza, dukontorora umuziki, volume, ibiki byose. Hari iyi ngiyi rero nayo irimo yitwa ngo ni Media Player Classic Home. Iyi ni ya application yagufasha kugenda nyine uciringa, wumva imiziki itandukanye, uryoherwa nyine mu bintu bitandukanye. Mumfashe rero tuve ku application ajyanye na Windows tujye ku application ajya kuri telefone. Ku smartphone nyine birumvikana, niyo mpamvu manye byiswe ngo Android. Muri Android rero naho hagiye harimo groups z'amaporogaramu menshi atandukanye, nk'uko twabonye ko ajya kuri Windows nayo agiye agabanyijemo ibice, harimo aya education, harimo aya personal, harimo aya development n'ibindi bitandukanye nk'uko twabibonye. Na hano rero ama application ajya kuri telefone nayo aba ari muri ibyo bice byose bitandukanye, ku buryo ugenda ubona ikintu gishyashya, ikintu gitandukanye. Harimo ajyanye na communication, wenda reka turebeho. Hano hari application ajyanye na communication, turabonamo WhatsApp, zino social media zose. Tubonemo application ajyanye application ajyanye n'imikino, ya mikino yo kuri telefone. Tubonemo application ajyanye na lifestyle, application ajyanye na multimedia. Ubwo nyine aragarukamo za VRC zo kuri telefone, kuko hari application hari amaporogaramu aba kuri telefone ajya no kuri mudasobwa, nka VRC, nka WhatsApp n'aya social media yose. Urumva rero ni ibintu byiza cyane kuba wenda urabasha kubona iyi video, ndetse ukaza kwibuka no gukanda subscribe, ugakanda like, ndetse ugakanda na share, ukaduha na comment kugira ngo ubutaha tuzabone ikindi kintu tuguha wowe ubwawe wihitiyemo, kuko turabizi turabakunda cyane, kuko muri abantu badukurikira, muri abantu badufasha, muri make tuba duhari ku bwanyu. Hari andi maporogaramu rero nayo abaho ajyanye n'abantu bakoresha MacBook ni amano ma laptop cyangwa se ama computer yo mu buryo ya Apple. Iyo ari telefoni bari iPhone, iyo ari imashini bari MacBook. Ubwo nyine ubwo nta kandi kantu tuganiriyeho. Nabo abantu bakoresha MacBook ntago bahejwe, kuko urabona nabwo dufite ama application, amaporogaramu abafasha mu buryo butandukanye, nk'uko twabonye aya application yo kuri Windows. Murakoze rero, muraza kugira igihe cyo kuba mwasura ino website, mwenjoyinga ibintu bitandukanye. Nimuza kuyikunda mukanda like, noneho muduhe na comment, kuko muraza kudusaba kudutoranyirizamo za application tuzavugaho imwe kuri imwe ukuntu ikora, kuko ntabwo twakoresha application tutabashe kumenya ngo imwe kuri imwe ikora ite, indi imwe kuri imwe ikora ite. Bityo rero twunguka ubumenyi, tube nyine abantu basobanutse, tujye tujyana n'iterambere, mbese nyine muri rusange. Murakoze cyane, ndabashimiye kandi nakagaruka. Murakoze, bye.